Ah, salamu kabongo. Ugiye? Ese ko mbona akavumbi kakurenze? Ahubwo si ubona n'ijya akavumbi karenze, ahubwo reka ukuntu rero wambaye. Iwanyu muri abakene? Dadanje wakubiswe wowe. Dadanje mwana, we dore ubaho yambariye neza ubu mwagiye. Njyewe mwana mba nibere ku mayafosi mwana, tuye mu rugo mwana turi abakene. Ko muri abakene. Mfasha tuye mu rugo mwana, abantu tuba dufite n'imodoka iba ari mu nzu. Dufite n'ibintu bituma mu nzu zadanje za kadasiteri mwana Nta bisanzwe. n'ingorofani ariko mwebwe ngo amamodoka bavuga imodoka twe tutaratura. Yes, twe iwacu turi abakire, twe iwacu turi abakire mwana. Ariko wenda mbona iwanyu muri abakene mwana ibyawe badanje. Dadanje. Ugiye heza? Ngiye nyine ndatashye tu, ahubwo wowe ugiye. Mu kanya uraba ugarutse se. Cya kabongo umaze kukibeshya ati ko mu rugo ari mu bakire ba danje. Inganzo mbembe nk'wanyu yanga n'icyatsi agahita cyo kuko kimenya ko ndi umwana wo mu ba boss. Ugize ngo iki? Cyavoka. Kabongo. Aha niho home niho nakubwiraga. Mwana se ko akavumbi kandenze wajya ukanywa amazi yo kunywa. Mwana amazi arashyushye ariko mwana niko bakiyateka ubu ngubu. Mwana yashyushye yongere yo kunywa. Reka mwana nta nubwo ari muri firigo. Yesu! Oya yo muri firigo nanjye ndayemera. Iyo ngo yatageze muri firigo. Ese wanyu ko ari mu bakene bakorera amazi yo muri firigo. Nyine nanjye niyo mpamvu ubwo ko ayo muri firigo. Ariko mwana yari nibagiye mwana ahubwo twebwe mu rugo dufite amazi y'igishanga. Mu rugo niyo twinywera. Y'igishanga? Ya danje. Ese twavuga ko nta robine tugira. Oya nawe uri kubeshya mwana. Oya mwana ajya kunywa amazi ahubwo. Mwana ubuse mu rugo wacaye mwana ugiye mu rugo mo hano mu gipangu mwana byahita bikuhanira mwana. Fungura nawe ugenda uyamira. Wa mwana we. Wowe ugenda uyanzanira aha ngaha. Naribi wowe. Kanze mbanze nkatira hano hepfo ndaje. Ubwo uransanga? Naribi. Kasundi uyu muginga ari he? Igihe agendeye nategereje akabuno karushye. Ntegereje umuntu. Ariko banza kinambeshya ngo wa mugani iyo muginga wambara urukweto rumwe ahoramo buriya inzu ntiyabura si imodoka ubundi bayikura he yashobora kuba akimbeshya ariko wasanga ari nabyo kwenegereza ndebe yuko kiri buze vada ariko wowe shaka cyane bite byawe ko nakoze kubona wicaye aha wowe urimo uricara hano urungaruka mu kintu ntegereje ma mpano mpano uvuga nuwahe wacyana ntabwo uri umwana waje kwiba toka ntaza wirugaruka ku pangu z'abantu ugende.